mabuye na son ubwo sori mubi mvo washano nkubwire rero ari jari nani ndabyanyu ibyo birakureba urifasha uri uribonekeje wambaye imyero wagira ngo cyake telefone akigo ugusekera ndese ugasekera abahe niko nje dadaje nihiringa nirigo nahira nkoropangirane noze ibyombo namwirigo mwibonekeje iminwa mwahitukuje ajyango ni muntu uze are you sure Emmanuel ugiye urumva ho avugiye nka kwihorera cyangwa uziko ari wose kuvuga wenyine ariko nakibaza vuga nurangiza umese phone yanjye ngende nacyo sigare muri ibyo bishanga bya cyayo misozi yawe kakugira ibahe vumira yivumbiye kuri nyama ivumbi wivirishaje nk'ivangire ry'abakristo wacyano urambira ugiye Urazunguza mamona si uzi kufita mamona meza kurusha ingagi. Jibuzi haba kuri ningagi mbambona amadovisa za nkuko baza kuzisura mu Rwanda. Ariko abana mujya munyica. Iyo kiri muri iyo myaka mabona urayakubita. Ukayadigiza. Ariko abasore b'ikigali yo bamaze kukunyaramo. Usigara umeze nk'igikonko mwa cyangwa ikibabura. Baravuga ngo utumviye se na nyina. Yumvirijeri. Muze warangije kwa samani igendere. No. Jesus!
Oh my god! No.